Nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi b'amahumbezi TV, iki ni cya kiganiro mukunda cyane The Love Hub mugezweho nanjye Gasengayire nk'uko bisanzwe. Uyu munsi mbafitiye topic ivuga iti ibintu umukobwa akwiriye kwirinda mu gihe adafite umukunzi. Mbese ibintu bidakwiriye kuranga umukobwa udafite umukunzi. Niye myitwarire ukwiriye kwirinda, nibe ibintu ugomba kumva yuko bidakwiriye muri ubwo buzima bwawe bwo kuba udafite umukunzi cyangwa se mu buzima bwawe bwo kuba uri single. Nibiki ukwiriye kwirinda, nibiki ukwiriye kumva bitagomba kuba mu buzima bwawe, nibiki bidakwiye kugenga ubuzima bw'uwo mukobwa. Ibyo nibyo ngiye kubabwira. Icya mbere nababwira ni uko umukobwa udafite umukunzi, icya mbere akwiye kwirinda kudaterwa isoni n'uko nta mukunzi afite. Kuba nta mukunzi ufite uyu munsi ntabwo ari ibintu bigomba kugutera isoni, kuko ntawuzi uko ejo hazaba hameze. Uyu munsi ntawe ufite, ariko ejo ushobora kuzaba umufite. Rero kuba utamufite uyu munsi ntabwo bikwiye kugutera isoni, ntabwo bikwiye kugutera ipfunwe ngo n'umuntu nakubaza ni nk'urugero umubeshye ngo mfite umukunzi kandi ntawe ufite. Oya, ntabwo ari ibintu bikwiye kuguteye isoni, ntabwo biteye isoni. Uri umukobwa mwiza, ejo n'ejo bundi uzahura n'uguke, ntabwo urahura n'uwo muhuje n'uwo mwagakwiriye kuba muri kumwe. Niyo mpamvu nta mukunzi ufite aka kanya, ariko uzahura na benshi batandukanye kugeza ubwo uzabona umuntu mukundana mu gihe cya nyacyo, mu gihe gikwiye azaza. Ibintu byose bisobanurwa n'igihe, mu gihe ikintu igihe cy'ikintu kitaragera, niyo mpamvu icyo kintu kiba kitaraba. Rero niyo mpamvu udafite umukunzi aka kanya ni uko igihe cyo kuba umufite kitari cyagera. Rero byigutera isoni, byigutera ipfunwe, wikumva yuko ari ikibazo muri sosiyete cyangwa se mu mutima wawe ngo wumve ufite ikibazo cy'uko nta mukunzi ufite. Oya, kuba nta mukunzi ufite nta kibazo kirimo. Kuba nta mukunzi ufite nta kintu bitwaye. Umukunzi uzamugira mu gihe kiri imbere. Ikindi kigomba kuranga umukobwa udafite umukunzi, ntukumve yuko byagucikiyeho. Nta kintu nta byacitse, nta nka yacitse amabere kuba nta mukunzi ufite, si wowe wenyine, ntago byacitse. Hari igihe kigera wenda umukobwa bitewe n'umuryango we, bitewe na sosiyete abamo, bagatangira kumubaza se kutatwereka umukunzi wawe, utwereka fiance, ko nta biro rutwereka, amagambo menshi atandukanye ava mu bantu batandukanye. Ariko ndagira ngo nkumenyeshe ko ari wowe mugenga w'ubuzima bwawe, ni wowe ukwiriye kumenya uko ubuzima bwawe ubutwara. Hari abantu benshi badafite abakunzi kandi bakora ubuzima bwabo bugakomeza nk'ibisanzwe. Ntago kuba ufite umukunzi ari cyo kintu gituma ubuzima bwawe bugenda neza kushaka kumufite, ahubwo bukanagenda nabi bitewe n'imibanire mufitanye, bitewe n'uko wabihubukiyemo. Rero iyo umuntu afite umukunzi mwiza mu gihe gikwiye nibwo bigenda neza. Ariko wikumva yuko byacitse ngo byagucikiyeho, ngo abandi barashatse, ngo abandi bafite abakunzi, ngo usengeye ngo bizagenda gute. Oya, nta kidasanzwe kuba umuntu nta mukunzi afite. Ni ibintu bisanzwe. Bamwe bafite abakunzi, abandi ntago babafite. Bamwe bafite abagabo, abandi ntago babafite. Kandi menya ko nta formule y'ubuzima iriho ngo ku myaka iyi n'iyi uzaba ufite umukunzi, ku myaka iyi n'iyi uzashaka. Oya, bamwe bazashaka bafite 21, abandi bashaka bafite 30, abandi bashaka bafite 40. Biterwa n'igihe cy'umuntu iyo cyageze kugira ngo agire uwo mukunzi. Rero wewe wikumva ko byacitse, wikumva yuko hari igikuba cyacitse, nta gikuba cyacitse. Kuba udafite umukunzi uyu munsi ntibisobanuye yuko ejo utazamugira. Ikindi nakubwira, niba uri umukobwa ukaba udafite umukunzi, imwe mu myitwarire ugomba kwirinda cyangwa se idakwiriye kukuranga ni ukurakarira cyangwa se kugirira ishyari abantu bari mu rukundo. Niba wowe utari mu rukundo, wigirira ishyari abantu bari mu rukundo, wibarakarira, wikumva yuko ari ikibazo kuba barurimo ngo ajye aba ari wowe uri muri ya magambo ngo murakundana, ubwo se ibyo ni ibiki muba murimo? Ngo uwo se muzagera he? Wibura ucantege,
wiba ikibazo mu bantu ndetse nawe birakwangiriza no mu mitekerereze yawe no mu myitwarire ugasanga wari usanzwe uri umuntu ufite imyitwarire myiza ariko ishyari rigatuma uhinduka rigatuma uba umuntu mubi rigatuma uba imitekerereze yawe itangira no kujya hasi ugahora ugambiriye gukora ikibi kandi wari umuntu mwiza gusa ngo nuko udafite umukunzi kudafite umukunzi ntago ari ikosa ryawe ntago ari icyaha nta n'umuntu uzabiguhora umunsi umwe igihe kimwe uzabona umukunzi kandi ugukwiriye nawe ube mu rukundo umva ukuntu biryoha rero reka kumva yuko abari urimo basaze cyangwa babuze icyo bakora oya ntago babuze icyo bakora igakumenya ibyawe uhangayikishwe n'imibereho yawe nuko ukwiriye kubaho kandi ukabaho neza ureke kureba iby'abandi kuko iby'abandi nubireba ntacyo uzabikoraho nibo bafite uko bagomba gutwara ubuzima bwabo bafite uko babupanze kakubacira imanza nawe ufite uko ugomba gutwara ubuzima bwawe biba byiza rero wowe utwaye ubuzima bwawe mu buryo bwawe nabo bagatwara ubuzima mu buryo bwabo kuko ubuzima ni ubwabo hanyuma nawe ubuzima bwawe bugakomeza neza kandi ukazabona umukunzi bidaciye mu ishyari bidaciye mu rwango biciye mu nzira nziza irindi kosa ukwiriye kwirinda niba uri umukobwa ukaba utari mu rukundo ni ukubeshya ubwonko bwawe kuri mu rukundo kandi utarurimo abakobwa benshi bakunda kugira amakosa iyo abonye imyaka imaze kwigira hejuru bitewe na formule yuko yishyizemo yuko ku myaka runaka agomba kuba yarashatse iyo myaka ikagera atarashaka ndetse nta n'umukunzi afite noneho bigatuma yumva atangiye kugira ikibazo agatangira noneho gufata nk'umuhungu wari inshuti ye bisanzwe akishyiramo ko bakundana umuhungu ni inshuti yawe bisanzwe ntabwo mukundana ariko wowe ukishyiramo yuko mukundana kandi ukibagirwa yuko umuntu akundana n'umuntu byitwa ko ukundana n'umuntu ariko mwembi mwicaye mukabiganiraho umuhungu akakubwira ati ndagukunda nawe ukamusubiza ati nawe ndagukunda cyangwa se ukamusubiza ngo nzabitekerezaho ariko nyine mu gihe runaka yakubwiye yuko agukunda nawe ukagira igihe cyo kumusubiza mukabyemenya ngo turakundana ariko gufata umuntu uri hariya ukishyiramo ngo umuhungu runaka ukishyiramo ngo murakundana wowe ubwawe kandi mudakundana ntago ari byo bikakwishyiraho umuntu ngo murakundana mudakundana ntago ari byiza kuko uri kuvunika wenyine kuko wenda gufata nk'inshuti ye bisanzwe cyangwa se ugasanga niyo abantu bakubajije ati ufite umukunzi uribeshyira ngo yego ndamufite kandi utamufite kugira ngo batagucishamo ijisho batakubaza ngo se ngo ukungane uko ngo imyaka umaze kugira buse wabuze iki ibyo niyo bikagutera ikibazo ibyo ntukabitindeho ngo bitume wabeshya bitume wakiyitirira icyo utari cyo wakibeshyera oya vugisha ukuri ko ntawe ufite ntacyo biri bugutware nta n'icyo bari bugutwara abo bantu nta muntu wahaniwe yuko adafite umukunzi igihe kimwe umukunzi wawe uzaba umufite rwose ikindi nakubwira niba uri umukobwa ko udafite umukunzi reka kwishinja amakosa ngomve ko kuba udafite umukunzi ari amakosa yawe oya ntabwo ari amakosa yawe ahubwo ni igihe kitaragera tegereza igihe cyawe nikigera uzabona umukunzi ikindi ni ukwiyanga reka kwiyanga ntabwo kuba udafite umukunzi bisobanuye yuko uri mubi ngo wumve ngo watangiye kwiteye icyizere ntabwo uri mubi uri mwiza uzabona umukunzi ikunde wiyiteho ugaragare neza mu mvuri smart ahantu hose imbere n'inyuma imitekerereze yawe yo myiza yaguke umukunzi uzamubona rero izi zimwe n'izindi zose nahereyeho kuva ku ya mbere kugeza ku ngingo ya cumi ntabwo ingingo icumi nizere yuko zizagufasha niba wowe uri umukobwa ukaba wari ufite imwe muri iyi mico ukaba wumvaga ari ikibazo kuba udafite umukunzi ntabwo ari ikibazo ahubwo ni igihe kitaragera ni umunsi utaragera kugira ngo ubone umukunzi ntabwo urahura n'umukunzi wawe wa nyawe ariko muzahura kandi uzaza umbwira ati twarahuye rero niba unkurikiye ukaba ubona hari iyindi ngingo nibagiwe cyangwa se ntashyizemo bitewe n'ubushakashatsi nakoze njyewe nabonye izo ngingo icumi iyindi nawe wayishyira muri comment ikabasha gufasha benshi ndabakunda cyane mukomeze mudukurikire mukomeze mudusapotinge abatarakanda subscribe mwikande mujye mushyiraho comment mukande like
ndetse muna sharinge izi video. Ndabakunda cyane na ubutaha.